Mwongeye kwirirwa mwebwe abakomeje kudukurikira, mbahaye ikaze rero muri kino kiganiro cyacu. Ni Black Power Official, ngendi Sam Sport. Tujya kuganira ku makuru ya siporo n'ubundi nk'ibisanzwe, kubera ko nicyo kiba cyatuzinduye. Uyu munsi rero ntadatinze, murabizi ibiri kuvugwa mu isi y'imikino, ariko cyane cyane hano mu Rwanda nicyo tuje kuganiraho. Hari umukino wa APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sport, ubu ngubu niwo tugiye kuganiraho. Hanyuma rero ndabanza nkwinginge ukore subscribe, ukore share, like and comment, kugira ngo tuba dushaka nyine ibitekerezo byanyu, kugira ngo tumenye icyo dukosora, tumenye n'icyo twongeramo mu biganiro byacu, tumenye icyo dukuramo. So ibitekerezo byanyu ni ingenzi kabisa. Hanyuma rero tudatinze rero turaza kureba kuri Rayon Sport biteguye bite, kuri APR ho bimeze bite, turebe abakinnyi se badahari kuri iriya match, turebe se ni izihe ziri guhabwa amahirwe. Mbega byose tugiye kubirebaho, ni mu kanya gatoya rero. Gusa kugira ngo mbibutse yuko hari umuterankunga wacu cyangwa se umufatanyabikorwa turi kumwe hano, bamwita Rujigiro Comedy Official. Mugende rero mu searchinge iryo zina, hanyuma rero mumukorere subscribe. Ni umufatanyabikorwa wacu wa Black Power Official. Mugende rero mukore subscribe kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza. Yes, kandi ndakeka yuko muri buze kubikora mwihuse, muri abafana, muri umuntu ushaka kwimara stress, umuntu ushaka kumva nyine akeneye puraka, akeneye guseka. So mugende rero musearchinge Rujigiro Comedy Official TV. Hanyuma rero ni mu kanya tukaza dusesengura n'ibindi byose uko byakabaye. Yes, ndongera rero ndabasuhuje nyuma yo kumva aka kananga. Reka nongere mbahe ikaze. Ejo rero ni ku itariki 9, aho ikipe ya APR FC izaba irimo iracakirana n'ikipe ya Rayon Sport. Hazaba rero ari ku munsi wo ku cyumweru, ku isaha y'isaa 12. Mere rero amakuru yo hanze y'ikibuga, mwumvise Treviyo kuri Radiyo Rwanda, aho ba Wasiri ndetse na ba Jangwani bateranaga amagambo. Baterana amagambo, Wasiri avuga uburyo yiteguye, Jangwani nawe nuko. Ariko derby iratsindwa, ntago ikinwa, ntago ivugwa, ahubwo tureba ese nihe kipe yatsinze. Nishaka kiba ari igitego kimwe, ariko derby tuba dukeneye ngo ninde watsinze, ninde watsinzwe. So muri ibyo ngibyo rero, reka searchinge byibura n'imikino yari iherutse gukinwa kuri aya makipe. Rayon Sport yaherukaga guhura n'ikipe ya Gorilla, irangira ari igitego 1-0. Hanyuma APR yo yaherukaga kunganya n'ikipe ya Gasogi, ariko n'ubundi birangira APR ikomeje kubera yuko yari yatsinze igitego 1 ku mukino ubanza. Iyi APR nta mukinnyi n'uyu n'umwe utari buze gukina cyangwa se udahari, kubera ko bose barahari, nta mukinnyi n'umwe ufite ikibazo. Kuri Rayon Sport rero ho ni Foronganye niwe udahari, abandi bose barahari. Muhire Kevin yavuye mu mvune. So Rayon Sport ku buryo, reka dore ku ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport mu kwitegura, Robertinho yarabivuzeho, Bwana Tadeyo nawe arabivugaho, abakinnyi Muhire Kevin yabivuzeho. Yahoze abwira umukinnyi bita Ramadhan ati: "Brother, ibintu uri gutekereza byo kuvuga ngo uzafata umwanya wa mbere byo byibagirwe, birote, mbega ubigire mu nzozi, ariko kumva ngo muzafata umwanya wa mbere, ntibishoboka." Muhire Kevin kapiteni yagarutse, Mr Assist, ni ukuvuga ngo yavuze ngo ibyo ni ukurota, ubundi ukumva yuko nyine wageze mu ijoro, ariko buriya iyo ukangutse usanga nta kintu, nta hantu wavuye nyine, nta n'ahantu ugeze ujya. So yatangaje rero byinshi ababwira ati: "Ntagarutse kuba mvuye mu mvune, nkagira perform nk'iriya, ni ibintu wana biba ari ibintu byiza cyane." Hanyuma rero kuri Rayon Sport, ikindi kirimo kiravugwa ni uko yitegura umukino mbere y'uko iriya match rero itangira, bakaba bakoze umwiherero kugira ngo bakomeze baryoherwe cyane. Hanyuma rero kuri APR ho ntabwo ndi buvuge byinshi, kubera yuko APR murabizi, nyamukandagira yoyo, ibyayo biba biri ku murongo. Twavuga yuko rero Ouattara Denis na hakaba hari Ikibanuka. So Ouattara ubu ngubu aka kanya amaze kugira ibitego bitatu na assist imwe mu mikino igera kuri ine. Ni ukuvuga ngo uyu Ouattara afite ibitego bitatu n'uruhare rw'igitego kimwe mu mikino ine. Ni ukuvuga ngo we akeneye gutsinda. Rega buriya umukinnyi, iriya match kugira ngo wumve uburyo iba iremereye, ikipe ya Rayon Sport nk'ubu ngubu bayitsinze, hari abakinnyi bashobora kuyivamo, hari abatoza bashobora kuyivamo cyangwa se abayobozi. N'ikipe ya APR buriya, kugira ngo wemeze abafana, kugira ngo wemeze abayobozi yuko uri umukinnyi ukomeye, umukinnyi mpuzamahanga nka Ouattara, umukinnyi mpuzamahanga nka Kibanuka, bakeneye nyine gutsinda kugira ngo bereke ekipe yuko biteguye gutwara igikombe cya shampiyona, kubera ko ubu aka kanya tuvugana Rayon Sport irusha APR amanota 2. Baramutse batsinze rero bafata umwanya wa mbere, baramutse batsinzwe barusha amanota 5. So ngiki ikintu cyakomeje rero umukino. Rayon Sport ku ruhande rwayo irimo iravuga ngo nibaramuka badutsinze, natwe turaba tugiye ku mwanya wa kabiri, APR turusha inota 1. Ikavuga ngo nituramuka noneho dutsinze, tuyabarusha amanota 5, duharanire gutsinda kugira ngo turushe amanota 5, dusigemo icyo kinyuranyo. Rayon Sport ikavuga ngo nituramuka tunganyije nta kiba gihindutse, ubundi biraguma ari kwa kundi. Ariko bo barashaka itsinzi kugira ngo bagumye ku mwanya wa mbere, kugira ngo nyine itsinzi ihore ari iyabo, cyangwa se bavuga ati: "Uno mwanya turawukeneye kubera ko dushaka gukora igikombe." Bakora ibyo bakoze, ibyo bano ba bwana Tadeyo na ba bwana Muvunyi bakoze n'ubundi 2017. Hanyuma APR nayo rero nyamukandagira ikavuga ngo ntibishoboka yuko Rayon Sport yatuyoborana urutonde rwa shampiyona bigeze ahangaha. So nituramuka dutsinze uyu mukino, turakuramo mbega amanota 2 yari arimo, noneho dushyireho inota 1, nyine tujye imbere y'inota 1. Nituramuka tuwutsinzwe, baraturusha amanota 5. Nituramuka tubunganyije, nta kiba gihindutse, n'ubundi turaba dukoreye ubusa. So iyi match yakomeye, mugende muyitabire, mugure amatike, kubera yuko iyi match ntabwo ngenda kubona harimo draw. Reka reka, ibitego hano biraza kuboneka byinshi cyane. Bano ba Kadime nibarangara barabirya, bano ba Petit ba Pierre barabirya, bano ba Kerema na ba Suwane nibarangara gato. Hariya nabonye umujama bita Azizi Basane kuri Gorilla yari yasaze, yacanye umuriro. Nabonye uwo bita Haji nawe ameze neza, arimo araka, arimo aratsinda muri bino bihe. Aimable Sayimana na Omar Nyinge, mube maso. Fitina Ombarenga ateze kubabaza ikipe ya APR kugira ngo yereke yuko APR yuko babuze umuntu ukomeye. Ni mbega ni byinshi nyine byitezwe muri uno mukino. So icyo navuga rero ni iki: nibagende batwereke umukino mwiza, amahirwe masa ku ba Rayon, ku ba APR bose. Reka mbifurize amahirwe masa. Gusa ngenda kwibutsa, kanda subscribe kuri Black Power Official, hanyuma rero mukore share, mukore like, kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kubaryohera cyane. Hanyuma rero nababwiye ngo muri kino kiganiro dufite umufatanyabikorwa bamwita Rujigiro Comedy Official TV. Hanyuma nawe mugende mukande subscribe, mukore share, ndetse munakore like. Murakoze cyane, tuzabonana ikindi gihe. So ciao ciao.